niko yampaye inka yampaye inka Yago ni umuntu w'umugabo no guma muri aho ngawe ngo baranyanga ukajya baranyanga wenda Yago kubera iki ngo abantu babanga ariko Dumba umenya ko ngende umuci wa kera mane ntabwo yewe inyanga ngutamo nyine nawe ukanyanga igaciro byagashiriye ntabwo ari ibintu byo kurira nge yazo ubona ndira aho umuntu mbona ashobora kunsenyera utuntu ndibwira bakati nabwo ndi muri abafana banje rubanda rw'umwami muracunga neza umuntu atazatwangiza ariko ntabwo ngewe ndira ntabwo n'imbere kandi n'abarira ntabwo manenga burandi tubatunganya amarangamutima ariko ngiye kuvuga ikibazo cyanjye nkivuga nyine uko kimeze abafana banjye ndabapudetinga nkababwira ngo ibi bimeze gutya na gutya ibi bimeze gutya na gutya hano inyuma imana yanjye urumva ngo emi kinigini mubona ukuntu yanditse ngo black and white ngo ngelo mumenye kwanyanga ngo mye kunyindu kwanga nidu kwanga akarakano banakoze nako kugira ngo hatazagira ubayobya umuntu naza akakumbwiraho ibintu birimo urwango nase maze kubivuga ntiyasa ko inkuru bikwamfamenga none kwa ni urumva ukuntu bimeze hari ukuntu nyine ubona umuntu yakwangiza ibintu byinshi kandi mani bino bintu bikarambira cyane mu bantu badashobora kurwara depression uzi impamvu ibintu byose ndabivuga nkabikura mu mutima wanjye nkaruhuka ni nayo mpamvu abantu benshi barira buriya ntekereza ko ari ibintu baba bamara igihe barabitse ahantu umunsi umwe bikabatwikiramo nyine bakarira ariko ngewe ndaza hano imbere yanyu nkababwira ati nimwe mu nkunda nimwe mu amafaranga nimwe mu ntunze reka mbabwire ukuntu gahunda zimeze nuko bameze ariko uremera ko mushuti wawe yaguhaye inka yazimye byararangiye ibyo byararangiye Yago byarazimye mushuti wawe Yago yarazimye yarazimye byarangiye ntabwo Yago yazimye Yago ari mu bahanzi batangiye umuziki umwaka ushize niba atari n'uyu ahubwo turimo naseni agakura indirimbo yewe kambabwira yewe nanjye nemeranya n'abantu bavuga ko Yago agomba no gukomeza agakora ibiganiro nicyo kibazo cyonyine dufitanye naho iby'imiziki nta kibazo mufiteho ufitanye ikibazo na Yago agomba gukomeza agakora kuri YouTube akajya aseka kagatwumva naho ibyo ko abanyarwanda muri comment kugira ngo noneho Yago amenye niba yasubira kuri mwandike yagasubira mu biganiro mutwereka aho ngaho Yago mushaka mu biganiro cyangwa komeza umuziki cyangwa yabikora byombi ntabwo ndi kubona comment bavugaruke Yago agume mu biganiro agaruke mu biganiro avangemo n'umuziki Yago mumushaka kubera jewe oya pana mu bigori murakabije pana mu bigori ngo Yago mu bigori wapi Yago ntabwo mu biganiro naje kuragira inka ndazibona urazibona ngo Yago ngo abantu baragushaka ngo naje kurabona gusa ibyo bihuriye kuri imiziki erega ntabwo turi ikisi turi abantu gukora umuziki ntabwo byagahagaritse ukakora n'ibiganiro ngenda nabyemera ko umuntu yakora nyine imirimo ibiri nubwo ndabona nyine iby'ibiganiro bivuga ki kandi nanjye nari umwe mu bafana be bakunda ibiganiro bye ariko uremera ko Yago nyamatiku we ayasa amatiku ubiza amatiku tumaze kuganira umbaza none none se kubera
utababariye kurira abanyarwanda muri rusange nyine dukunda kumva iyo byacitse iyo hahiye nyine bitameze neza kandi iyo hahiye nta kindi kiyaba ni amatiku iyo hahiye aba ari amatiku right iyo habaye nuko Yago abizi ko ari umunyamatiku bamukoraho itiku bagatangira kurira baranga tuba tuzi imitima yacu ntikomeye bingana n'agasweri ino mihanda urangije gukata umurongo urangije kugenda mu kibuga cy'umupira ukinjiramo ibiteye mu dushora kumenyesha ko ari we muntu ufite umutima woroshye muri entertainment ujye uvuga ibyo bivuze ko nawe bizakugarukira how oya umutima wanjye woroha ku bintu byiza ntabwo woroha ku bintu bibi ngiye ngo muranuka ngo murangira iki ngo ngiye aricyo bimbwira ko iyo mbonye nka kimisoro buri yarangiza wari ufite n'agahinda ese ariko mubaze mwana Dumba uriya ni utumyurira atarakubeshya cyangwa witekereje kuri tubazo tw'ubuzima busanzwe ni wowe kubera wowe ikintu washaka kunyereka kundenze kandi ubizi neza ko ntago ari cyo wakurishije je narakwitegereje mbona ari amarira yawe avanzemo n'utubazo two mu buzima busanzwe utekereje ibiti wakate amarira ya fake n'aya DJ Buriani ubwo kibona ko kirimo kira faking aya niyo amarira yanjye wari urakaye cyane imbabazi ariko umuswera uzariraza ko Gael buriya ntabwo amaze kuba murakaye ko Gael buriya ukuntu baswera bwirirwaho bamwiha urumva ntabwo yirirwa ari hari ukuntu uba wari wibereye mu buzima busanzwe abantu bakuvugaho ibintu bisanzwe nyine uri umuntu usanzwe tugwa ahantu abantu bazajya bakuvuga ariko abantu njya nkorora hari n'igihe nkorora nkavuga nti ya arongera aramvuze yo katsindwa n'Imana batukubereye ariko yewe ngenda bikunda aho mu bigize akazi dukora ubundi ikiba kigoye no kubyakira kwiyakira ukamenya ko abantu bazakuvuga nyine ibyo wakora byose arabibona neza arabibona nabi nuko abantu rero baza ushaka bato babashire hariya na debeni mukubite mugire mutwereke cyo mufite mubwira abaturage ese ko kandi amarushanwa nagiye njya mu menshi narayatsinze hari umuntu uharakaginge debeni ukuntu Bruce ndakubajije tushaka bato yawe na debeni atamarushanwa wagiyemo yose warayatsinze 99% none hari nayo yarakomeye mani hari nayo yarakomeye arimo na za ruswa arimo n'ibintu byo kugura imifuniko urumva guma umva iyo mari kumugurira niho hantu hambere heza ho kuririra nari kuba mboye yari platform nziza yo kuririra guma umuntu yaragutsindaga ubibona ko wamurushije urumva akagutsinda ugataha ufite abana ukababwira ngo nabaye wanyu kandi ubona ko wamutwitse ako wamugane nkaguma Knowless ayitsinda ati jewe rero nanga ukuntu ugerageza kuza mu tuntu udasobanukiwe tubabaye ikintu utaraza muri ibi bintu basi ibyo ntabyo usobanukiwe ariko nkacishijemo karagiye abakumvishe barizwa twabise noneho Shaggy ko mwakoze video ari iriya wowe uri hano ibyo bintu umusaba ko turi kuvugana turi kumwe bimenyesha ko Shaggy yabonye ibi bintu by'abanyarwanda ari ibintu uko nabivuze yarabisuzuguye kandi Shaggy ntabwo ashobora kudusuzugura nk'ubu rimwe na rimwe Shaggy yagomba
yagombaga kurira indege kinyusi buretse yagombaga kurira indege akaza mu Rwanda urumva shootinga video ejo warakoroye nibyo twarimo turavuga nari mpfuye narakoroye nari naiza umuntu hari nk'agasimba kanje n'ibiri urumva hari nk'igihe muri ibintu nkabona ko nyine abanyamakuru n'aba-influencer bacu batari kubasha kubisobanukirwa barangiza nabo bakabisobanurira abafana nabi tugomba kumenya ibintu urwego biba biriho dore narabanje nikorera performance muri Trace ni kwipromotingira umuziki wanjye kubera ko hari amamiliyoni y'abantu ari kureba urumva ikintu cyabasa successful mukavuga ngo Imana ngikunda bayo ngo na amahirwe reka da urabibara ukabireba ukavuga uti ngiye kuririmba Hands Up hano Hands Up ni indirimbo nakoze irarangiza nyikuramo n'amafaranga yayo kugenda neza hari undi mushinga mfite utarasohoka miliyoni zigera muri 20 ziri gukurikirana iki kintu ngomba kubatamo indirimbo ngiye gupromotinga ugahita mubona avuga ngo hojya ngo yagombaga gukubita ngo uri kungora ngabantu bakabona ko ngafite abafana abahanzi bakabona ko mfite abafana ndirimbira abahanzi cyangwa ndirimbira abafana niba se umufana naramucunze nkabona ndi umuhamukure mwiza cyane umuhanzi ndamushakaho iki ko nzashaka nzamupesa unyarukugire urumva nyine ntukugire kuri shaki na performance twakoze bira bintu byo guperforminga ugaperforminga n'umuhanzi udahari nicyo kintu cya mbere cyagoye abantu muri Trace kurusha ibintu byose byabaye hariya ni ukuvuga ngo nshobora kuba ari njye muhanzi wakoze ikintu gihenze hariya kurusha abandi bantu bose abazi by'imiziki bo barabisobanukirwa nyine abanyarwanda b'iwacu rero ukahita wumva ngo reka dango bakoze performance ngo yo kuri Zoom kuko utumva Bruce Melodie ndimo ndabaza video yawe na Shaggy ndikugerageza mutari kumwe ndikugukura mu murashyi ndikugerageza kugusobanurira ibintu utagiye gusobanukirwa aho bera nabyo ntushaka kubyumva none se urumva uzasobanurira Nijewe nyine ndabona uri muranda nari kukwereka nyine hanyuma ibyo birabaye birarangiye abafana bana feedback neza ikintu kirenze nuko n'abahanzi ubwabo byabakanze abo muvugira urumva ndavugira nde ko debeni ngewe debeni namutaye ibigori debeni ko ari umunebwe debeni ni umunebwe kuba urumva reka nikomereza ibitange imana bijyana mu bintu bya umunebwe cyangwa nawe urashaka azajya debeni ni umunebwe nagende nta bintu ushaka amafaranga ya primo tujye kuri video rero buriya 90% z'amavideo y'abanyamerika ntabwo bajya bahura twebwe dufite igihugu gitoya n'umuziki ukiri gukura iterambere ririmo kugenda riza mu bungu ntabwo turi busy cyane nk'abandi bahanzi bo mu bihugu binini ahantu nyine usanga umuntu ashobora gukora tour para nk'amezi nk'atandatu atabona umwanya wo kwicara tujya gukora indirimbo rero Shaggy ari muri Los Angeles turavuga tuti none niyo nari kujyayo ntabwo ari kubona umwanya wo gushutinga ariko kubera timu ye bagendana n'abadirector n'abantu bose dusanga nkoreye muri Afrika naho gakorera muri Amerika n'ubundi bitabuze indirimbo gusohoka kuko twashaka kwisohoka bitarenze uyu mwaka urumva afunga amaco yo muri uyu mwaka inspiration kugira ngo rero idapfa twavuze tuti byaba byiza iyi ndirimbo twisohoye muri uyu mwaka ko hari na option yuko twashutinga umwaka utaha arangije by'amatuwaye program niba hari uburyo rero twakora niko n'abantu bose babigenza uraza abantu badufollowers barabizi bazi ko hari amavideo menshi y'abahanzi b'abanyamerika umunyamerika n'undi munyamerika batabashije guhura ntago ari ikibazo cyo gusuzugura urebe indirimbo nk'indirimbo yitwa Make It ahuyemo nk'abahanzi nka babiri kandi bose ni abanyamerika abandi bose bari bakorera kandi nyine ku ruhande bakoshyira bama image ahubwo bakaba bakoze ku buryo ashobora gusa iyi video yakozwe n'umudirector witwa Jay Wills uramuzi afatanyije na Sasha Vibe
ni ibintu bya danje video irarenze oya video ni nziza abantu ntibanyumve nabi ntabwo uko video itari nziza gusa ngewe icyo nibazaga icyani mu mutwe cyangwa cy'umusweranye natazi ntabwo yari afite umwanya ikindi ubundi twajya bahuraga no video ni nziza pe nk'ubu nijoro mu kanya dufite live turi gukora live kuri Instagram yego hari ikinyamakuru cyo muri Amerika turi gukora noneho reka ngufashe iyo live yanyu undeke mbe ndimo ariko ya ninjye uvuga icyongereza gusa ndayikunda undi mugera kuza uraze ejo bundi babarire ize mbivange kubera ninjye ushobora muri show cyawe uvuga urumva nabonye abantu barabigizeho babigizeho ikiganiro ngo ntago mvuga icyongereza nta cyongereza uzi erega icyongereza ugomba kuba warize kandi ntabwo reka gerageze nyine kuganiriza ariko uragenda unyumva uragenda ubona point zanjye gukora nganira neza cyane nanjye byiza kandi mu nyuma tubaza kuganira mu cyongereza umuntu ushaka kubona nzi kuvuga icyongereza aze kuza kuri iyo live nimugoroba ndaba ndiho kumva ukuntu byagenze dore abantu uri butunguru abantu bakoze ikiganiro kugira birebire ntabwo bw'icyongereza mu mutwe wanjye ikibazo cya mbere cyahise kizana bimaze iki kuvuga neza icyongereza ugikenanye wavuga neza icyongereza turanabyemera ariko urakennye wakoresheje icyongereza ugakira imico ngiye mbibonamo rero mvuga neza icyongereza aho bikenewe ntabwo mbivuga akongereza kanjye kubera ukuntu atari kenshi cyane ntabwo ngatera inyoni urumva ntabwo nka gaspi cyokora mani kuri press waratwitse urumva nagiye gufata award ntabwo nzi ko ndi butware award nari nzi ko bari buye nka bwiza urumva cyangwa Chris bwiza se yakoze iki oya mwe muretse bwiza yakoze bwiza u Rwanda rufite shout out kuri bwiza nje hari ibintu abantu bo mu Rwanda bajya bakora simbyumve noneho bafashe ngo Miss Naomi ngo ari urimo uravuga ibintu n'ibintu bijyanye na music Miss Naomi ibintu ahoramo bihora birirwa ari kumwe n'abagabo baswerana n'abayethiopia ntabwo gaswerana n'abanyarwanda ntukari kuvuga baraka nibura yubaza nanga cya kindi cyane uza kubera ndikivuga n'icyongereza cyiza kurusha Miss Naomi bakita gure cya Belinda bakita gute kimwe kijya gitumira ba Chris Easy ba Juno icyo gikorwa sinzi ukuntu bakinajyaga nyipostinga cy'iki Miss nacyo ariko Naomi bamuzanye hariya ngo nawe mutagivuga ngo bwiza ngo yagomba gutwara wadi hari abantu nabonye ngo bapostinze ngo abantu ngo bashizemo nande ngo muri the best abantu bapostinze ngo the best male artist of the year bashiramo Danina none bashiramo Juno bashiramo Bruce Melodie ngira ngo bashiramo na wa wundi uririmba gose nuza bamwitane ngo nka Juno bamutware Juno yaribye Juno afite album nziza wiza gusubiramo uyirebe neza ubwo ushaka kudaheruka gukora naje ntabwo numvira ibijyanye n'abandi bantu mfite umwanya wo gutangaho amakomenti ikintu cyonyine nkora nk'ubu ngubu uri kuvuga ngo abanyarwanda ibintu bigize Naomi ntabwo yigeze amadukwa n'abanyarwanda Darina ubundi hariya kuri Trace Award Darina niwe ari kuba arimo aravuga Naomi ntati nafite abwira abaturage Naomi ntabwo ashobora gupostinga n'indirimbo ya Bruce Melodie yasohotse nk'ubu Naomi muze bumva mubwire ka Naomi ka posting fuga amaso oya umva bigasubura nta munyarwanda n'umwe kayumba Darina mu bizi kanabanyiriza ariko Naomi ako ntugasaba Naomi bari barasubira n'abayethiopia yanze no guswera abanyarwanda uvuga wiyubashye sorry ntago Naomi nta munyarwanda n'umwe ateguye ikintu na kimwe muri Trace ibintu byateguwe n'abantu team yo muri Trace France ahari na Trace East Africa Trace Music Trace Muzika
hari na Trace Nigeria urebye nibo bari muri organisation kuki bazanye na Naomi ibahamagare Dumba nagatwiko abatipe bavuga ngo abangaba nibo bazi ibintu bakababaza nabo bagahita bavuga ngo tubabwiye na ngoma Naomi niwe ubishoboye ariho niba arimo barashona. Naomi doesn't have muri industry yacu yo mu Rwanda nta participatingamo habe na gake nta nubwo yarakeneye kuparticipatinga amavideo ye ari kuri ibindirimbo z'abanyarwanda nyabona ntabwo ari ibintu nahita nibuka none ariko njya nzibona umva ukuntu bimeze niba umunyamahanga avuye kantarange akaza akaguhamagara nyamara batahamagaye hari ikintu nyine cyitwa aya Naomi wapi Darina niwe wacu Darina niwe yatanguye akantu aganira n'abahanzi ko wabona ko baramuhamagaye akayanga oya Darina nashobora kubyara Darina ukuntu akunda agatwiko Darina ukuntu akunda kamera umuntu wese bahamagaye kuba baramutekereje bakamuhamagara ubwo yari abikwiriye yarabimeditaga uwo batahamagaye ubwo ntabwo cyari gito pana Naomi cyangwa ashaka gutanya ibindi bibazo wenda byihariye tutamenye Naomi ko nta musaba Naomi se Naomi urabona Naomi ko ngiye nkunda abakobwa beza Naomi urabona ari mwiza tutazari tumanze kamwana uvuze ibyo je nkunda abakobwa beza nka Christella Katapira ariko urabona va mu bakobwa dusubire mu bintu twari turimo iyo ugeze mu bakobwa rero nta bya bakobwa njye nabonye Trace yari organize neza nk'ibisanzwe mu yandi ma event yose mani ntiyaburamo ibintu bitagenda neza ubwo kandi umenye ko yari event ya mbere boganije niyo Trace Award ya mbere abaye Fayo nukuri Imana niyikiza ibibazo reka gutinda mu babisha namenye ko ari yitanga umutuzo.